Nikibazo cyo gukubitwa na kagabo kandi hari umugore karamutwara na namubonye umugore wanjye arambabarira turumvikana mbabazi nziza kapisa ndagenda none kagabo karankubita izakabwana ndagenda ndiruka ndahunga none mugabo umugenzi wanjye nashakaga kugira inama uko nabigenza inama uko nabigenza kugira ngo nzabona umugore wanjye subirane nawe neza kabisa nta kintu ushaka kumugira inama w'umugabo wambonera ngiye guha inama y'umuti wa danje Ahubwo se wahashye biki sheri wahashye biki nemvuye guhaha ibyo duteka ariko ngiye karaga koga mbonye cyane nabana gukikoreshwaho gutya oya nago nakikoreshwaho gutya nuko kanshakaga karimo kanganyira n'ibinga abana bafite ibazo abana b'ubu ngubu nabagushirisha mu bibazo ngiye nago ntiko nitonda ubwo rero aka gakoga nka kariya ukihebye kugatereta Kaita kagushirisha muri gereza. Ntago nagatereta. Kakamo kanshwa kambira utubazo twako. Ubundi wabugatereta waramburanye iki? Unzi neso nabwizi. Ariko nanone umva sheri ndakamubwire. Bira bintu tangiye byo kunsuzuguza abantu baza mu rugo burana nagiye nimugoro none nakurakariye. Bansuzuguza unsuzuguza mu karaka gukora mbwe kwa rikirukanye. None se nabwizi ko nubwo ari akagabo ariko twarabyaranye. Urumva nyine ngo yaraje kubaza ibibazo by'abana ngo ambaze niba twarishyiye na mitiweri. Urumva byari nibyo byose ariko noneho ngo yaraje no kunsaba imbabazira oya mitiweri no guhoberana bipfanike ubivuga ko nasanze muhoberana reka nkubwire rero impamvu urumva kaje nyine ngo kaje kunsaba imbabazi kaza kikoreye ibintu by'ibirabyo birimo imyumbati n'ibitoki nyine ngo ubwo kaje kunsaba imbabazi ariko nyine kugira ngo nange noroshye ibibazo n'abaturanyi batabyumva namubwiye ngo ndamubabare ariko igendere ubwo se ururimi ruhuriye n'ibikorwa namubwiye ngo ndakubabariye noneho rero kugira ngo yemere ko mubabare ngira gutya ndamuhobera ngamubera nyine kwa mwe arangije aragenda urasige nabwite rero ibyo nakindi bitwaye ahubwo hari ikintu cyangwa sheri kamugira inama rero genda ushakire injangwe y'ishyamba uyinzanire nkwereke niwongere kubona ako kagabo se kameze gute gafite amafaranga se umugabo afite amafaranga umugabo shakubwire amafaranga narayabonye umugore wanjye arambwiye ko amafaranga ahari bayabitse munsi y'uburiri ni menshi cyane gira inama shakira iyo njangwe yo mu ishyamba uyinzanire nkwereke ariko rero bafite na rezo yo kugukubita genda ushake iyo njangwe uyizane nkwereke ngaho ndeba burundi kazabivuga cyangwa ni wowe badutumye umwana ngo aze kutuneka ko numva bigeze mu bwoba ntabwo ntibaturusha amafaranga uriya yafata umuntu gute nawe yarataye umutwe mbabarira ubwo aciyeho n'akagasaza katongera gucaho umva induru ntabwo nayakire nkundura urumva baramukubitse nawe sinshaka kurara nkubitwa mbabarira umva mvuga ibintu bigiye kugenda neza wica hano nanjye nyura hano ubu turahurira he furani ariko ya gahunda ubiyibuka nyamirambo tayari ndumva cyangwa mukanya turabona na mukanya dupanga ibya bintu birangiye nta nuko nyine ni nuko ariko ntuzongeye kunyicaza hano hantu ujye ureba ahandi hantu nyicaza hazi ubwo naho mukanya umpamagare rero nahita nguhamagara abarira da bura ndashaka ko urukundo rwacu twongera makunyi
Akazi kabasenzi karanani akazi ko akagabo wapi ntakigenda nuko iruka kamanitsa amaguru ku mugore kavuga ubusa n'inzu yawe imaze guhira imyabo ze ukahamba kanu kaka yewe kakagabo nyiramature kuza kugukorera yewe ntacyo bitwaye ariko wambereye umugore nkubereye umuboyi byose ni kimwe kuri kimwe na 1 2 3 ngo niyo mbaye umuboyi 1 Mugabo. Day, two, Umugore, three, Umuboyi wawe, four, Umugawa Zawon. Kuzajiringa nizi se okahambi wabuka wafraka, mshari. Aukia mgomezu wu inza umushu mbamba bugiri. Izi singa nzizi. Wanawa undi bosi mwanda muherezi. Nda mchepaya umushu mbawa wese na guherezi, mwerezi. Toka pale na sasa. Ukunda ko babaheza baheza kubera umushumba ndaguhereza areko bayi inka ukuntu zifite ntabwo ari nziza nazi rwati basire ahubwo zikaza ari ziga n'imyenda imyenda gayishika isabune zikari nta kintu niko jabite byawe wabuye mu mutara uyu mushumba w'umutara ni mwiza ndamukunda uyu akakubwira uyu bose wizigana we nzakwera aho kujya nkoza akazi kuboye ni wambwira ngajya nimwera amata nkazikama uzi bwo bite chan zaza dukora ni mama bawe re baburi ya bwati bwari ya urebe ku nyumeze izo mu kijyana hera ndaje ira matu ugeza akagabo kawe ko zamusiga mazira ntoki ntaki Karame. Agora já fui tagurar com tu já andei com ele hoje. Já, isso é algo virando hoje. Ah, não vai me exagerar, né? Ah, não vai ter o jeito você. Agora isso é monês. Umba. Umba, deixa eu não com tu já andamos a fazer com fatanga tipo a casa. Deixa eu não. Já rei que a gente tem cheese. Não abra se que tem. Oh yeah. Isso é moca envelope queza. Ugishyiremo uze tujyana ahantu ushaka kutujyana hanyuma se nabyo bintu waguze turabitwara nta kibazo nabyo turabijyana sibyo ariko kugira vuba babantu se b'inkoko wabahamagaye ariko ukundi inkoko sheri nabahamagaye byose biri well arranged wowe ukora ibyo nkubwiye gira vuba kanzane noneho yamvirope yizani urimo kwitegura we warahize we kimubabaje ni inkoko wakora ifoto tugenda tugiye gusohoka Yes.
ubundi umuntu yahora ajya mu kabari gusa nibyo nakubwira aha naho haba hakenewe nibyo nakubwira uri urukundo umuntu yongeye mu munyu cyari kwa kwicarira aha ngahara nta kibazo ushaka n'ubwo kwicire tuganire ubona aha ari sawa nta kibazo rwose kiza n'ubwo kwicire tuganire kana nawe impamvu wambwiye ngo nza n'igitege eh wowe bazaga iki ntabwo nyine namenye ibyo ari byo ariko ntabwo ko umugabo wambwiye ngo nza n'igitege kandi nyine umugabo niwe kubahwa cyane Urana hise nkizana nyine. Uzi no kukirambura neza. Eh none. Ka ka twice. Ka twice tube tuganiraho. Eh cyane neza, cyane neza. Niko. Ha, none sawa. Urebe dari mpamvu, impamvu kimwe nkuza ntana. Tujye. Cyangwa tuganire muriya urukundo umuntu ararubagara. Ni ararubagari. Nago urukundo umuntu aterera iyo ngiyo. Ubu nanamaze no gutumiriza ni nkoko ngo tuze kurira hano tuganira ureba nta eh barayituzanira hano barayizana ureba unaga uzana umutima wanjye waruri ngiye ko yakora wambwe kuri bongurira inkoko eh imbonye uzanye mu bintu by'ibyatsi ntangiye kwibaza ko se uyu mugabo abona ari kumfinda ibi ubu si iyo nkoko turayirira heko ndiye nta kabari kari hafa nugira ikibazo nayo eh wababwiye nayitumije rwose bara turayirisha ikize turayirisha iki nabwiye ngo bazi no kutuzanira na nibyo kuyinywesha sibyo eh Barazana ariko nakantu ko kunywa nyine apana ibi bifanta tuzanye. Wowe ntacyo. Barazana gaseye umwedere wakunda kubi nawe. Ahubwo bandi ufunduye ifata byawe tube tumwaka tuya. Bera sereka nkubwire nawe urabizi nkoko kamemu nago wayinywesha ibifanta. Ntabwo biba bijyanye rwose. Ni ibintu bidahuye. Ntekereza ko ari akukunda. Eh fine pa. Kano kagwa neza umuntu. Ake nikundira kane. Eh mfundurire ngane na mfundurire. Nda guteta rero ha nibyo none se utanetejeje si nakubwiye ko ikintu uzambaza uzambaza amafaranga sibyo ayo rero sha ayo ngayo yakunda kubi wewe uzamafaranga abajeri we uvuga amafaranga ngahita mukunda cyane amafaranga iyo uvuze mukunda cyane iyo uzayambaza uzayambaza ariko kani kavuze sha ndanezerwa sha amafaranga ndafite ngahose sha uzayamase ryari uzise maze ndashaka n'igitenge cya super kandi wari warakinyemeye biroroshye turavano nyigutahanira Uratumba nanduka no kwirira urakingurira ndakikugurira ibintu namahoro none ngo wanakwiteza gasaza wapi nani nyinya nakereka kariya rwose buriya reka kunsuzuguza nago nabikora rega shiri wanje reka nange waranyuze sutekereza ko ngewe ntanyuzwe naranyuzwe